amashyi menshi cyane twakire Dudu. Mwiriwe. Uyu muntu arahangana, aka gatebe se kazaniye Muhinde. Nitwa Dudu, mu rugo ni mu Mutara Nyagatare. Ndashima Imana ko nsigaye mbi Kigali. Kuba mu rugo byarambangamiraga. Ndibuka nyiba mu rugo ari ukuntu nazereraga nkataha ninze, ngasanga papa yakinze, nkakomanga agafungura akajya mu idirishya ngo Dudu bite. Abwana ni byiza niwanyinguriye se. Ngo ubusuvuye haya amasaha, ngo mvuye mu baturanyi, ngo ubwo subirayo niho washimye. Ibyo bintu yarabinkoze birambabaza. Ejo bundi nibana aramamagara, urabizi ababyeyi barahangayika, aravuga ati Dudu ahantu basimazi wayehute bimeze bite? Ndamubwira nuzaze kunsura. Mvugira mu mutima naka nakanya keza ko kwihorera. Mitamubwira nuze saa 4. Arenzaho iminota. Akomanze njya mu idirishya ni papa bimeze bite se? Gusuvuye haya amasaha. Arambwira ngo mvuye mu kazi ngo kabaye kenshi. Nubwo subirayo niko washimye nyine. Gusa nyine nk'umubyeyi ntago wamuheza hanze, naramwinjije ariko yinjira yarakaye. Ahita ambwira ati vuye muri salo, ahita nkoresha akanama kihuse. Ngo maze iminsi ndeba video zawe. Ndamubwira ni ngo nabonye hari ibintu wibandaho, ngo uri umwe muri bariya abantu. Ndamubwira ni udakeka ko ndi umwe muri bariya batipe. Kuko nabonye ari byo ukora gusa. Ndamubwira ni wapi mu by'ukuri ngiye rero vie nkunda abakobwa sinakubeshya. Ndamubwira ngo kunda abakobwa bameze bate. Ndamubwira ni nkunda abakobwa bafite nyashi. Mbona agize ngo yes. Ndavuga ni mbonye impamvu washatse Mary. Gusa mani sinababeshya ngiye nkunda nyashi. Niba hano hari n'umuhungu afite umukobwa wakundana afite nyashi, amenye ko namwishimiye. Ni nayo mpamvu nanga Titi Brown. Mwabonye umusenzi nyashi afiteho access yigize ngo ni best friend. Ngo ni inshuti magara. Man, Titi ndamuzira pu ngo ni inshuti. Njyewe nabonye ikiganiro Nyamba ari kuvuga ngo afite boyfriend. Wa musore ufite ibibazo. Uzi buno bujama ngo ni inshuti magara bwigize ubutiti. Maniga noneho ngo ni best friend, inshuti magara. Bivuze ngo yamwimariyemo, azi ibintu Nyambo yanga n'ibyo akunda, azi buri kimwe cyose, ndetse n'ibintu wowe ukora nabi arabimubwira. Bivuze ngo uyu musenzi ngo ni Titi azi inguni yakwinjiramo akaba sheri mwiza wo kurusha Muyayo. Uzi noneho Nyambi yababaye ninde wundi yirukira? Titi Winiti. Titi Kiramani yambaba no yaje arira Titi nta kindi akora yigira kuru. Nyambo kurira wayi iki Nyambo. Kiramani nansabi ngo nashire wangiye kuvuga ngo iki niki, ndumva ngiye tugiye no gutangurukana. Oya no Titi Nyambo, oya no. Ubuhungu bwigize ubutiti. Ejo nari ndi kureba ikiganiro, mbona wa muhungu wicaza abantu bakiga ari kuvuga ngo Titi ngo na Nyambo ngo hashobora kuba harimo album. Ndavuga ni inshuti magara. Byagenze biti gute hazamo ibintu ngo byo kumurika album ngo barakeka ngo Titi ngo yaba yaramurashe? Nabonye gusa bagira ibintu by'amapranka byinshi. Nabonye bakora ibintu by'amapranka, ushobora gusanga Titi yaramubwiye Nyambo wafasha ako kantu, akigafata kikaba kiramusoje.
titi ukoze ibiki? It's a prank. Gusa Nyamba afite nyashi man, afite nyashi. Kanjye nkunda nyashi man, nge ibaze ko ngiye ko ukuntu nkunda nyashi. Hari aboro nzakayira gatoya. Ntago bishoboka ko mwanyura mu mutikubanyeho. Abanyarwenya turi abanyarugomo nkirirwamo umunsi wose for no reason. Haca umukobwa so sorry. Gusinzira ni nyabagendwa. Iyo haciyemo abagabo nigira inyuma gutya. Ejo bundi haciyemo ikigabo kiri seriye nigira inyuma pe. Igisenzi kiri gucongo mbona ngo so sorry. Amunsi nayo nakubiswe man. Habuze umuntu ucaho ngiye mbona haje cya Joyeuse. Nareba hano nkabona. Ako ndebye nyashi ndavuga ni nyamara cya Joyeuse gifitemo ukuntu. Ndavuga ni kamumirize. Umusenza wo kunyuja hanyashanyuza hinda n'isura. Joyeuse mon baby. Nkunda nyashi. Hari karitsiye nzi icamo abakobwa bafite nyashi cyane kurusha njya nkunda kujya ariko nyine navuga ngo nkunda nyashi mukajya ngenda nakijijwe. Mba muri korari. Hako nyine nibimbuza kuri nyashi ese. Hari ukuntu ngiye ngirirwa magaze. Wow. Speranza Likwa. Hagaca yenda Stubia toyo. Wow, mamacita. Sinzi ukuntu nari ndi kuzireba mpindukiye nkubitana amaso na kwa Yarida. Ndavuga ni karabaye banyirukanye muri korari ibintu birarangiye. Kwa Yarida ahita ambwira ngo ngo tunabizi karitsiye urazizi. Ndavuga ni maniga duhita tuba inshuti duhita tujya no kubana kubera gukunda nyashi. Ariko umusenzi agakunda nyashi kundusha. Zari zimukozeho. Murabizi nta karitsiye ibaho idakekwamo umuhungu cyangwa umukobwa bakekaho sida. Kiba ari igihuha. Hari n'igihe aba atari byo babeshya ngo Sonia ngo ahaha. Hari umukobwa witwaga Sonia babimukekaga hari igihuha tutabizi. Ariko kubera nyashi yari afite ko Yarida yaramurebaga ngo iyi niyo sida nyeneye. Umusenzi sinzi byamwogoje agwamo buri. Aza ari kurira ngo nayo byamfanye timani ni tumuga ati wajyaga he none uzana stress zikubiye mu gitondo uwo mukobwa yarapfuye ati ndapfuye nanjye turavuga turapfuye karabaye turarira turavuga atari kuhamagara iwabo aba telefone ahamagara mama Soni imeze bitatu Soni yabyarangiye ngo uravugisha kuri uti ngo rese yazize iki ngo yaguye muri douche ngo manu shimwe ngo niwumva ko yaguye muri douche. Bamuyaye jya kwipima urapfuye. Gusa nyine nkunda nyashi man. Gusa ikibazo sheri wanjye nta nyashi agira. Urumva ntago Imana yagwa byose gusa niyo mpamvu naje kuzimugurira kuri Saint Valentin. Arazishimira man arazamara no ziteza nakavuyo atangira kujya zitiza nkaza mwese nyashi kwa zitije akazi man biba birebire no kwa kuzitiza cyane barazikwedura abayaye. Nza kumujyana muri night club ngo nzi feeling tukabyine turakabyina ngiye kuzikubitaho numva ngo bise kwigufwa zamanutse mu maguru. Icyo si cyo kibazo narebye hasi nsanga muhinda ari kuzibyinisha pa. Thank you. Wikinga hongera inyana ubwatsi